icyumweru mu makuru n'amakuru yaranze icyumweru kuri Prime Media Rwanda. Icyumweru mu makuru n'amakuru yaranze icyumweru kuri Prime Media Rwanda. Icyumweru mu makuru n'amakuru yaranze icyumweru kuri Prime Media Rwanda. Turasoje kandi tubifurije kugubwa neza mwese mwahisemo gukurikira Prime Media Rwanda n'umwanya w'amakuru mu buryo burambuye n'amakuru yaranze icyumweru. Dore ingingo z'ingenzi amakuru yacu yibanzeho muri iki cyumweru. Senateri Duhizeyimana ngo ntazongera kunyura mu muhanda Muhanga Karongi ngo mu gihe utarakorwa neza. Naho muri iki cyumweru dusoje kandi twabagejejeho inzego icumi ziganjemo ruswa mu Rwanda rwa 2022. Twerekeje no mu karere ka Rubavu, tubabwira ko mu ishuri ryisumbuye rya Gisenyi riherereye mu mudugudu wa Nyaburanga, akagari ka Nengo, mu murenge wa Gisenyi mu karere ka Rubavu, havumbuwe imbunda yo mu bwoko bwa AK-47 izwi nka Kalashnikov. Amakuru yacu kandi twanayerekeje mu ntara y'Amajyepfo, tubabwira ko hari umugabo wiciwe mu murima w'ibirayi bye yari agiye kurarira ngo batabyiba. Abasenateri Hadija Ndangiza Murangwa yavuze ko bitewe n'imiterere y'abakora akazi ko gutwara abantu hifashishijwe amagare bazwi nk'abanyonzi, bakwiriye gushyirirwaho amabwiriza ndetse ngo bakajya bakora bafite n'ubwishingizi bw'impanuka. Aya makuru reka tuze tuyarambure. Ikazane none mu makuru mu buryo burambuye n'amakuru yaranze iki cyumweru turimo turasoza. Reka duhere kuyavugwa mu Rwanda. Senateri Duhizeyimana yatangaje ko atazongera kunyura mu muhanda wa Muhanga Karongi mu gihe utarasanwa, ngo ni ukubera uburyo wangiritse cyane ku buryo ushobora gushyira mu kaga ubuzima bw'abawunyuramo. Yabitangaje ku wa kabiri w'iki cyumweru dusoza ubwo abasenateri ba Komisiyo y'Ububanyi n'Amahanga, Ubutwererane n'Umutekano baganiraga n'abayobozi muri Minisiteri y'Ibikorwa Remezo no mu kigo gishinzwe iterambere ry'ubwikorezi RTD mu kumenya ibikorwa kugira ngo impanuka zo mu muhanda zikumirwe. Umuhanda Muhanga Karongi wangiritse cyane ku buryo wagiye uzamo ibinogo. Ni umuhanda w'ibirometero 128 umaze igihe, kuko igihe igice cya mbere cyuzuye mu mwaka w'2000, ikindi cyuzura mu mwaka w'2002. Senateri Duhizeyimana yavuze ko amaze iminsi anyura muri uwo muhanda akabona uburyo uteye inkeke, ngo ku buryo yafashe umwanzuro ko hatazongera kunyuramo mu gihe utarongera gukorwa neza. Umuyobozi mukuru wa RTDA Imena Munyampenda yavuze ko umuhanda Muhanga Karongi umaze igihe wubatswe ku buryo washaje ukaba ukeneye gusanwa. Yavuze ko wakabaye warasanwe kera, ariko ko hakomeje kuba imbogamizi y'amafaranga akenewe ngo wose ubashe gusanwa. Munyampenda yavuze ko icyangije cyane uyu muhanda ari imodoka z'uruganda rukora sima ya Simerwa zawukoresheje cyane, kandi ngo zikoreye imizigo iremereye mu gihe ubwo wakorwaga ibyo bitari byarateganyijwe. Icyiciro cya kabiri ndetse n'ibyiciro bibiri bya mbere by'uwo muhanda byamaze gukorwa, ndetse RTDA ngo yizeye ko mu kuboza 2023 ibindi bice bisigaye by'uwo muhanda byose bizaba byamaze gushyirwamo kaburimbo. Muri iki cyumweru turimo turasoza, twabagejejeho inzego icumi ziganjemo ruswa mu Rwanda rwa 2022. Umuryango mpuzamahanga urwanya ruswa n'akarengane mu Rwanda, Transparency International Rwanda, watangaje ko nubwo hari ingamba igihugu cyashyizeho mu guhangana na ruswa, ngo hari ibigo ikigaragaramo. Inkuru twayiteguriwe na Jean Didier Karimijabo. Umuryango mpuzamahanga urwanya ruswa n'akarengane ishami ry'u Rwanda, Transparency International Rwanda, watangaje ko nubwo hari ingamba igihugu cyashyizeho mu guhangana na ruswa, hari ibigo ikigaragaramo kurusha ibindi. Ni ibikubiye mu bushakashatsi ku gipimo cya ruswa mu Rwanda, Rwanda Bribery Index, bukorwa buri mwaka na Transparency International Rwanda, hagendewe kubabajijwe amafaranga bagiye bavuga ko bishyuye kugira ngo bahabwe serivisi runaka. Ibi bikaba bibarurwa nibura hereye ku mezi 12 ashize muri za banki umuntu umwe yagiye yakwa ruswa ingana n'6,618 n'amafaranga 900 y'u Rwanda. Ni mu gihe mu bucamanza nibura umuntu watanze ruswa yagiye yakwa 348,000. Mu rwego rwa polisi ishinzwe umutekano mu muhanda, uwatanze ruswa yishyuye nibura 101,000, naho mu nzego z'ibanze yishyuye impuzandengo 88,000 by'amafaranga y'u Rwanda.
Ruswa mu bushinjacyaha iri ku mpuza ndengo y'75,000 mu nzego z'abikorera nk'uwahawe akazi atanze ruswa yabanje kwishyura nibura 57,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Urwego rushinzwe kugenza ibyaha mu Rwanda RIBU narwo ntirwatanzwe kuko habarwa mu batanze ruswa umwe akaba yarishyuye 47,000. Ni mu gihe mu kigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro Rwanda Revenue Authority ubushakashatsi bwagaragaje ko hishyuwe ruswa ingana n'44,000 by'amafaranga y'u Rwanda ku muntu umwe mu bayatswe. Ubushakashatsi bwa Transparency International Rwanda kandi bugaragaza ko mu mashuri yisumbuye nk'urugero umuyobozi wafashije umubyeyi kugira ngo umwana we abashe kwimurirwa kurindi shuri yatanze nibura ruswa 38,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Mu kigo gishinzwe gukwirakwiza ingufu mu Rwanda REG watse ruswa nibura yatanze 32,000 n'amafaranga 600. Muri za kaminuza hatanzwe ruswa 30,000 nibura ku muntu umwe wagiye kwakwa ruswa. Ubushakashatsi kandi burerekana ko mu mashuri y'imyuga n'ubumenyingiro naho abayobozi cyangwa abakozi bayo basaba ruswa kuko nibura abayatswe umwe yishyuraga 20,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Mu rwego ngenzuramikorere rura ho uwatse ruswa umwe nibura yishyuye 15,000. Impuruza ni ukuvuga ubwa mbere hari imyumvire wabonye n'impamvu batanga bamwe bakakubwira ngo niyo nyitanze nta gikorwa. Ntiyibuke ko ruswa ntibayivuga mu magambo, ni icyaha. Icyaha cyose gisaba ibimenyetso simusiga kandi bifatika. Iyo rero rimwe kubona ibimenyetso bya ruswa ntabwo byoroha buri gihe. Abaturage bagomba kumenya kujya bata mu mutego aba basaba ruswa kugira ngo bagire ibimenyetso simusiga. Hari abandi koko batanabyitaho ushobora kuripotinga ntabikurikirane. Ibyo rero bigaca abaturage intege. Abandi barakubwira ngo nagize ubwoba kuko bishobora kongeraho ingaruka kandi ibyo nabyo koko birashoboka. Hakaba n'abakubwira ati sinari nzi urwego nabibwira. Hakaba n'abakubwira bati ndumva bitande. Birasaba rero nk'uko twabivuze mu ngamba zikenewe ku inzego zose nk'uko twazerekanye twese dufatanya tugakangurira abaturage kumva uruhare rwabo mu kurwanya ruswa. Arakoze cyane Jean de Dieu Karini Jabo. Twerekeze mu ntara y'Uburengerazuba mu ishuri rya Gisenyi riherereye mu mudugudu wa Nyaburanga akagari ka Nengo umurenge wa Gisenyi ni mu karere ka Rubavu. Havumbuwe imbunda yo mu bwoko bwa AK-47 izwi nka Kalashnikov. Byinshi kuri iyi nkuru twabigejejweho na David Eugene Marshall. Kuri iki cyumweru nibwo imbunda yo mu bwoko bwa AK-47 izwi nka Kalashnikov yagaragaye mu gisenge cy'icumbi ryabarimo mu ishuri ryisumbuye rya ESA Gisenyi. Iri shuri rikaba riherereye mu mudugudu wa Nyaburanga akagari ka Nengo umurenge wa Gisenyi mu karere ka Rubavu. Amakuru avuga ko imbunda yabonywe n'Uwimana Jean Paul ushinzwe amasomo muri iri shuri. Uwimana Jean Paul arasobanura uko yabonye imbunda. Imbunda yabonetse ku kimwe twiriwe mu nama y'ababyeyi ariko ntaha kuwa gatandatu naniriwe mu bukwe bw'umuvandimwe. Nasanze abana bataye urufunguzo kuko bagiye gukamisha bafunga icyumba cyabo mu nzira baragenda bata urufunguzo. Nageze mu rugo nka saa moya n'igice z'ijoro barabimbwira ndababwira ko ntaza kubafasha gufungura icyumba cyabo bukeye. Ko bukeye twa dufite inama y'ababyeyi ubwo twazindutse dutegura inama y'ababyeyi nka saa 8 n'igice irangiye nakira ababyeyi bigeza nka saa 10. Ubwo saa 10 naratashye rero kuko abana bagombaga kujya ku ishuri kwa mbere. Urumva icyumba cyabo nicyo cyari kirimo homework, imyenda y'ishuri. Nta bundi buryo nagombaga kwica kubafungurira ahubwo byabaye ngombwa ko nyura muri plafo y'ikindi cyumba kugira amanukire mu cyumba cyabo. Umuryango wabo mwicira imbere. Ubwo rero kugira hejuru muri plafo nibwo nasanzeyo imbunda ndetse na magazine eshatu. Nahise mpamagara abashinzwe umutekano nk'izo nk'aho saa 11 bangezeho saa 12 imbunda barayijyana n'ibyo byose byari biri kumwe nayo. Iyi mbunda imaze kugaragara inzego z'ubuyobozi n'iz'umutekano zaramenyeshejwe ndetse n'iperereza riratangira. Prime Media Rwanda dukomeza kubaza inzego zitandukanye iby'aya makuru ariko zikatubwira ko akiri mu iperereza kugira ngo hamenyekane uburyo yageze muri iri shuri n'uwayigejejemo. Umuyobozi w'umurenge wa Gisenyi Bwana Twishime Jean Bosco yavuze ko kugeza ubu iperereza rigikomeje kugira ngo hamenyekane byinshi bijyanye n'uburyo iyi mbunda yahageze. Iyi mbunda yaragaragaye hanyuma itekerezwa inzego z'umutekano.
Ku murongo wa telefone Primo Media Rwanda yagerageje kuvugisha umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburengerazuba CIP Emmanuel Kayigi ntiyatwitaba, ariko mu gihe haboneka andi makuru kuri Mbunda tuzabagezaho mu nkuru zacu zitaha. Aha mu karere ka Rubavu mu murenge wa Gisenyi ni naho aherutse kurasirwa umusirikare byemejwe ko ari wa FRDC igisirikare cya Congo, nyuma yo kwambuka umupaka wa Petite Barriere akinjira ku butaka bw'u Rwanda arasana n'abashinzwe umutekano. Naho mu karere ka Nyaruguru umugabo yiciwe mu murima we w'ibirayi. Umugabo witwa Bikorimana Charles w'imyaka 28 yaratuye mu mudugudu wararanzige ya karere ka Nyaruguru yiciwe mu murima we w'ibirayi ubwo yaragiye kubirarira ngo batabyiba. Nkuko abaturanyi ba nyakwigendera bivuga, ubwo bwicanyi bwabaye mu ijoro ryo kuwa gatatu w'iki cyumweru turi gusoza. Ubwo umunyamakuru wa bwiza.com yahageraga, umurambo wari ukiri mu murima bigaragara kuri kure cyane y'ingo muri metero zisaga 200 uvuye aho abantu batuye. Nyuma y'ubu bwicanyi, ubuyobozi bw'umurenge wa Rusenge ndetse n'inzego z'umutekano bahageze bahumuriza abaturage. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rusenge Umuhoza Josephine yagize ati "Twihanganishije umuryango wabuze uwabo, ni ibintu bibabaje ariko tugomba gukuramo amasomo abiri, kurushaho gucunga umutekano wacu n'uw'abagenzi bacu ndetse no gutangira amakuru ku gihe." Gitifu Umuhoza avuga ko iperereza ryatangiye kugira ngo amenyekane abakoze ayo mahano bashyikirizwe ubutabera. Aho Senateri Hadija Ndangiza Murangwa yavuze ko bitewe n'imiterere y'abakora akazi ko gutwara abantu hifashishijwe amagare bazwi nk'abanyonzi, bakwiriye gushyirwaho amabwiriza ndetse bakajya bakora bafite ubwishingizi bw'impanuka. Naho Polisi y'u Rwanda yo ivuga ko mu bushakashatsi bukorwa ku isi yose ngo 80% by'impanuka biterwa n'imyitwarire y'abakoresha umuhanda. Jean de Dieu Kanijabo nanone yaduteguriye byinshi kuri iyi nkuru. Senateri Hadija Ndangiza Murangwa yavuze ko bitewe n'imiterere y'abakora akazi ko gutwara abantu hifashishijwe amagare bazwi nk'abanyonzi, bakwiriye gushyirirwaho amabwiriza ndetse bakajya bakora bafite ubwishingizi bw'impanuka. Kuri we ngo ni ikibazo gikomeye kuba umuntu abyuka mu gitondo akagura igare akagenda mu muhanda agatwara abantu nta cyangombwa cyo gutwara afite, nta mategeko cyangwa amabwiriza yo kugenda mu muhanda, nta n'ubwishingizi bw'impanuka afite. Senateri Murangwa yasobanuye ko mu igenzura ryakozwe n'abasenateri basanze abanyonzi bakwiriye gushyirirwaho uburyo bw'imikorere irinda ubuzima bwabo. Ni ikiganiro yarahuriyemo n'umuvugizi wa polisi y'igihugu CP John Bosco Kabera n'umuyobozi w'ikigega cyihariye cy'ingoboka Dr. Nzabonikuzo Joseph, aho bagarukaga kuri gahunda y'ubukangurambaga bwagerayo amahoro bwasubukuye uyu munsi. CP John Bosco Kabera avuga ko ubushakashatsi ku isi hose bugaragaza ko 80% by'impanuka ngo biterwa n'imyitwarire y'abantu, ngo ikaba ari impamvu nyamukuru yatumye hongera gutangizwa ubukangurambaga bw'iswegera y'amahoro. Ubushakashatsi bukora ku isi hose bugaragaza ko 80% z'impanuka ziba ziterwa n'imyitwarire y'abantu. Gira amahoro rero mukavuga muti izanye iki? Ijije kureba iki gice cya gatatu gitera impanuka cy'imyitwarire y'abantu, kubera ko byiyongera cyane cyane ku ngamba zafashwe na leta ndetse zishyirwa mu bikorwa na National Police. Igice rero gikomeye cyane n'ubu tugomba kwibanda, kubera yuko mu by'ukuri COVID yagabanyutse dushobora guhura n'abantu, ni igice kijyanye n'aba bantu bagira impanuka kubera imyumvire, kutamenya amategeko, kurangara, kutita kugenda mu muhanda, kutita kumenya ibyapa, kutita kubyubahiriza. Kuko mu by'ukuri abantu bose, yaba ugenza amaguru, yaba utwara igare, yaba utwara moto n'utwara imodoka, bazi ko bahurira muri iyo mihanda. Ariko ikibazo kiba kumenya ngo uruhare rwanjye utwara umuntu utwara ikinyabiziga, uruhare rwanjye ni uruhe mu kurinda impanuka? Uruhare rwanjye nk'umuntu utwara moto cyangwa se igare cyangwa se ugenza amaguru ni uruhe? Ibyo rero nibyo tugomba kwigisha. Turagira ngo tubwire abantu bose yuko ubukangurambaga bwagera amahoro bwongeye kugaruka, turabutangiza uyu munsi mu gihugu hose. Umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda avuga ko abantu bakwiye guhindura imyumvire bagakurikiza uko bikwiye amategeko y'umuhanda. Kujya gutwara ikinyabiziga, kujya gukora ikizamini cyo gutwara kugira ngo ubone uruhushya rwo gutwara ikinyabiziga, ntabwo ari ukugerageza amahirwe, ugomba kuba warize. Icyo ni icya mbere. Tubwire abashaka kubona uruhushya rwo gutwara ikinyabiziga, ariko noneho niyo umaze kurubona, kujya gutwara ikinyabiziga uko waba ungana uko ariko kose ntabwo bisaba kugira ngo ugerageze amahirwe, ugomba kuba ubizi. Kandi turabizi yuko iyo ubundi uruhushya rwo gutwara ikinyabiziga ukabona kategori, ukwiye kuba warabyize. Ubu rero ugize uburangare cyangwa ukagira uko witwara, ni cya kindi cy'imyumvire twavugaga, nicyo ubukangurambaga buje kugira ngo bufashe abantu bahindura imyumvire. Ariko none urabazo twabasanga hehe? Ngira ngo honorable yabivuze,
haraho mu gihugu bigaragara ko bafite amashyirahamwe cyangwa se amasosiyasiyo abo ngabo nubundi mu gutegura ubukangurambaga abantu bashinzwe bafite amakamyo niki turakorana nushize cyo gihe cyagira amahoro itari yasubikwa twarakoranye abo rero tuzabasanga bari ariko ikibazo aho kiri ngirango twanabivuze izi mpanuka 80% ukurikije ingamba zafashwe n'igihugu ngirango twazivuze kandi mwazumvishije biraturuka ku myumvire biraturuka kuko abantu gusaba batumva neza cyangwa batumva uruhare rwabo bagomba kugira kandi cyo nicyo ubukangurambaga kwigisha kubegera kubisubiramo buri munsi buje bugamije kugira ngo abantu bahindure imyumvire n'ubukangurambaga bugamije guhindura imyitwarire n'imyumvire y'ingeri zose z'abakoresha umuhanda bigishwa uruhare rwabo mu kwirinda impanuka zo mu muhanda Senateri Murangwa yavuze ko abanyonzi n'abari abantu bakuriye gutekerezwaho cyane muri ubu bukangurambaga no mu mikorere yabo ya buri munsi bitewe n'imiterere y'akazi kabo Senateri Murangwa avuga ko nubwo nta mibare hari ariko ngo bigaragara kenshi ko abanyonzi bari mu bateza impanuka nyinshi ahanini bitewe no kuba bakora nta mategeko cyangwa amabwiriza abagenga ubusanzwe abatwara amagare bari mu byiciro bitatu birimo icy'abayagendaho bagiye muri gahunda zabo zisanzwe abayifashisha bakora siporo ndetse n'abayakoresha batwara abantu n'ibindi Amwe mu makosa abanyonzi bakunze gukora agateza impanuka arimo gufata ku binyabiziga bigenda, guhagarara hatemewe, gutwara abagenzi barenze umwe, gupakira imizigo irenze ubushobozi bw'igare, kurenza amasaha y'akazi yemewe no kunyura mu mukono utari uwabo. Tabashimiye kuba mwari mukurikiye amakuru yaranze icyumweru, amakuru mu buryo burambuye mu Kinyarwanda, zongera kuyabagezaho ku wa mbere w'icyumweru gitaha mukomeze mugire amahoro y'Imana. Icyumweru mu makuru, ni amakuru yaranze icyumweru kuri Primo Media Rwanda. Icyumweru mu makuru na makuru yaranze icyumweru kuri Primo Media Rwanda. Icyumweru mu makuru na makuru yaranze icyumweru kuri Primo Media Rwanda.